Okay, muri uwo mwaka mwabanye. Hari inda wabarakuye. Mwarabyaranye. Umwana w'umukobwa n'umwe. Umukobwa. Ahiri sina kumera kazi nabona gasengera abantu cyo gihe ariko nyine nare imico yiwe afite naramukunda nyine nabonaga na akari ubutunguzi amafaranga nyine yabonaga yakuraga mukuru y'abantu batura ababwira ngo Imana igukore ibindi biki ariko nkabona ngiye ibyo kwa mabonesi mutubari akabyinisha abakobwa nuko ariko tunabana nyine ntabwo twabanaga neza yamfataga nabi akanicisha n'inzara kubyara nyine biza kugenda nabi biba ngombwa ko nyine mvuye no kwa muganga kubyara nyine ngataha umwana ntafite amazi abiri. Ni gute se uvuga yuko yari afite imico mibi kandi nawe ubwawe mwarahuriye mu kabari? Njyewe nubwo twahuriye mu kabari ntabwo nyine nagendaga ni mukuru wanjye nari nagiye kureba kuko turahamenyanira bisanzwe nk'uko abantu basohoka ukabahakura inshuti. Mumaze kubyara mwabyaranye umukibano? Yego. None mwaje gutandukana bitewe n'iki? N'iyo mico? Yego. Nabonye ubuzima butoroshye atangira akajya ajya mu kabari nyine akambeshya ko yagiye gusenga nyuma nyine akaza nkamubwira se ko mbona uje bukeye byagenze gute twagize amasengesho ariko nkumva nyine ari guhumura inzoga nkumva yaraye mu kabari nyine nabinyemerere nkumva nyine umuntu agiye mu kabari gutyo ntabwo guhaha biba ari byo nyine inzara ikanyica mbona ubuzima bubaye nabi nyine ndataha. Waje gutaha ujya he? Natashye iwacu mu cyaro. Kuva icyo gihe ubu uvuye mu cyaro? Yego. None se nyuma yuko ugenda mwabashije kujya muganira namuhamagaraga namwitabe nyuma nyine nza kumubwira ati nzaguteza abantu ko ngo uhamagara ntunyitabe njye ncunga n'ahantu wagiye nyine arangije arambwira ngo nta kibazo ngo ninze ngira ngo nyine yisubiyeho ndaza nyine nshaka inzu y'icyumba nasaba niyo twabagamo ako n'ubundi nyine mu buzima bugumya kwanga kanze nyine n'ubundi ubwo nagiye umwana afite amezi umunani ubwo ndatashye nyine wangu nyine nabonye nyine imico yarigubye nahise naho burundu kuvana n'ubu nta kintu afasha nta ndezo ndamuhamagara mbwira mituweli yageze nayambe ngo nishyure mituweli byose nyine n'ibyo byikoreje ubwo rero ikintu cyamaguruje iwacu nabonye muri ucicikanya nta nubwo nari mfite telefone kuko njyewe mfite gatushe mubonye umukobwa wari utuye mu rugo hafi mu cyaro aho ngaho ngo uzi wa mugabo watubwira mbona ni we mbonye rero ndavuga ati nanjye rero ntashaka umuntu nashaka umuntu umwe ndavuga nibwo naguhamagaye ubwo ujya kwitaho wigeze ugerageza kumuhamagaza se n'indi telefone byibuze? Yumvise ari ijwi ryanjye araramuka ntabwo cyabura nyine ariko nyine urihangana nubwo nanjye ubwanjye nubwo wenda nayabashaga kujya mu madini asengeramo cyangwa abahari gusengera nyine narihangana bababwira imana ati imana nimba ari ikigeragezo wampaye nyine naracyakirirwa nta kundi ubwo nyine nimba ari wowe koko uri imana uvuga ngo nawe uzamuhindura. None arimo aranahinduka ariko igisaba kirahari n'ukuntu mba mbona nyine abyinana n'abakobwa afite amacupa umuntu w'umugabo wabyaye aryama hasi abakobwa bakamubyaye hejuru bya bindi mbona nabonaga nyine kirahari kuko umwana nyine azakura abibona nyine azabona ko atari byiza urafatika menshi kabisa akakubwira intandaro yayo yatahaga yayamaze nibyo nari najyaga amupfuka nasangaga muri ibi byo kuvuka ntabwo nyine ari neza ayiwe ariko ntabwo yigeze agukubita nyine ya ntabwo ajya arwana barabaranye ko mwabona baratuzi naho najyaga kwipimishiriza se ntabwo bajyaga babona umunsi wa mbere sitwajyanye kwa kundi umugabo n'umugore we cyane yamaye mwanajyanye no kwa muganga ese wa muganga ujya kubyara mwarajyanye
Nabo twajyanye ariko kwipimisha twarajyanye ariko yarangiye. Ese noyiri ne wise umwana izina? Yego. Umwe yaramunamiye se urumva azashobora gusingano zose. Kacyo kintu nanjye cyamagurukije iwacu nanjye sinaho. Ntabwo murajya hehe? Ntabwo naho. Urajya he? Urajya kwa nuhe? Ajya kumushaka. Yarimutse. Yarimutse ntabwo akibaho yabaga. Ndamushaka nanjye sinaho. Watanga nimero ya telefone niba nabagoye wenda ku buryo cyagize n'uwagira wagukenera wenda ku buryo cyayibona. Kongeye kubashimira kuri iki filosofi cyangwa kuri sanswe turizera ko bameze neza kandi abatameze neza biraza kumera neza nta gahora gahanze right. Mbere yuko dutangira ikiganiro reka mbanze mbibutse mwarimu Clema akora Nyamirambo ashobora kukwigisha imodoka hagati y'umunsi umwe n'iminsi 30 ukabasha kubona permis provisoire permis definitif mu gihe kingana n'iyo minsi. Icyiza cya mwarimu Clema ni uko iyo provisoire wayikoreye ntuyitsinde ushobora kugaruka ukongera ukiga kandi ukazamwishyura ari uko wayibonye. Ndi kumwe n'umutumirwa mushya kuri kamera zacu ndakeka wenda ahandi ashobora kuba yarakoze ariko yahamagaye muri iyi minsi nyuma y'uko ndekuye video ya mbere ya Prophète Noël washakaga ngo kuba yatwara cyangwa se yarongora Madame Asia mama nyakwigendera Théogène bimeze bite? Ese n'ese ariko gake. Kubera iki? Kubera iki ari gake? We ari umugabo wanjye nyine kubera mu mfise nyine ma itari nziza itashimishije ya magurukije ikaba yanzanye hano. None se muri rusange ubuzima bumeze bute? Ubuzima nyine ubuzima ntabwo ari neza. Ni gake gake. Warampamagaye ejo bundi ndavuga se umuvandimwe umpamagaye we ambwira ibya Noheli kuko abonye link ya Noheli ndavuga se Noheli muziranye gute ubundi wenda se niba wanibwira n'abanyarwanda sinzi bavuze kuri iki. Murakoze kuri Transplacine Noheli tuziranye batsinda. Ariko nyine byarakomeje nyuma nyine tubishuti asaba ko tubana turabana twabanye nk'umwaka umwe. Umwaka umwe kuko icyo gihe hari ryari hari hafi mu minsi mikuru uhereje mu kwa mbere. Mu kwa mbere iminsi mikuru y'umwaka waryari 2019 ariko nyine 2019 icyo gihe Noheli yakoraga iki mu bana? Noheli sinakumera akazi nabonaga asengera abantu icyo gihe ariko nyine nareba imico yiwe afite haramukunda nyine nabonaga navuga ko ari ubutunguzi amafaranga nyine yabonaga yakuraga mikuru y'abantu batura ababwira ngo Imana igukorera ibindi biki ariko nkabona ngira ibyo akora nkabona sibyo. Nigute se yatekerezaga ko atari ibyo hari nk'ibyo yigeze yakwemera ntiwabibona bitewe n'imico yari afite? Imico yari afite wenda wabonaga itari myiza ari iyihe? Yajyaga mu tubari akabyinisha abakobwa nuko ariko tunabana nyine ntabwo twabanaga neza yamfataga nabi akanicisha n'inzara kubyara nyine biza kugenda nabi biba ngombwa ko nyine mvuye no kwa muganga kubyara nyine ngataha umwana ntafite amazi abiri. Ni gute se uvuga yuko yari afite imico mibi kandi nawe ubwawe mwarahuriye mu kabari?
Kirae nuko twahuriye mu kabari ntabwo nyine nagendaga ni mukwanje nari nagiye kureba ngo turahamenyanira bisanzwe nkuko abantu basohoka ukabahakura inshuti njyewe nta mico mibi nari mfite. Ok, muri uwo mwaka mwabaye harinda waba warakuye mwarabyaranye umwana w'umukobwa w'umukobwa mumaze kubyara mwabyaranye umukibano yo none mwaje gutandukana bitewe n'iki niyo mico yego nabonye ubuzima butoroshye atangira akajya mu kabari nyine akambeshya ko yagiye gusenga nyuma nyine akaza amubwira se ko mbona uje bukeye byagenze gute twageze amasengesho ariko nkumva nyine ari guhumura inzoga nkumva yarari mu kabari nyine nabinyemerere nkumva nyine umuntu wagiye mu kabari bityo ntabwo guhahaga ari byo nyine nzari kanya cyangwa ubuzima bubaye nabi ndakwa. Waje gutaha ujya he? Natashye iwacu. Mu cyaro? Kuva icyo gihe ubu uvuye mu cyaro? Yego. None se nyuma yuko ugenda mwabashije kujya muganira? Namuhamagaraga namwitabe. Nyuma nyine nza kumubwira ati nzaguteza abantu. Nuko ngo uhamagara ntunyitabe njye ncunga n'ahantu ugiye nyine arangije arambwira ngo nta kibazo ngo ninze ngira ngo nyine yisubiyeho ndaza nyine nshaka inzu y'icyumba nasaba niyo twabagamo ako n'ubundi ni mu buzima bugumya kwanga kanse nyine n'ubundi ubwo nagiye umwana afite amezi umunani kuva ndatashye nyine wangu nyine nabonye nyine imico yarikubye nahise nahabundi kuvana n'ubu nta kintu afasha nta ndezo ndamuhamagara mbwira mituweli yageze ntayambe ngo nishyure mituweli byose nyine n'ibyo byikoreje ubwo rero ikintu cyamaguruje iwacu nabonye muri ucicikanya nta n'ubwo nafite telefone kuko njye mfite gatushe mubonye umukobwa wari utuye mu rugo hafi mu cyaro ahangaha ngo uzi uriya mugabo watubwira mbona ni we mbonye rero ndavuga ati nanjye rero ntashaka umuntu umwe ndavuga nibwo naguhamagaye ubu rero mbona kuza hano ndavuga ati nanjye ntabwo nabyihererana ngo mbeme n'umuceri hasi cyangwa se iriya videwo arimo arabyina mu kabari warayibonye ntabwo se wenda yari yaba yaraguteye agashyari ukavuga uti yaranyirukanye asigaye yirirwa abyinana n'abandi bakobwa nabyo nabyo birimo ariko nyamukuru ikintu cyanangaje cyane ni ukuntu nyine yagiye kwisumbukuruza kuri uriya mubyeyi bitewe n'ukuntu twabanye rwose ntabwo bihura uvuga ati uko biri kose ngomba kuvuga ukuri abanyarwanda rwose bakakumva ntabwo rwose bihura rwose kuko nanjye ukuntu twabaye ntabwo twabaye neza rwose ntabwo yamushobora ntabwo yashobora buriya rugo umubyeyi abiyubashye ntabwo bahuye none ni iki twe uko noheli wenda ibintu yavuze cyangwa se yakoze abantu bose babyise uko abeshya ni iki kintu wowe twahera twemeza yuko ibyo urimo uratubwira ari ukuri icyo mbabwira se ntabwo mbabeshya ko umwana ahari se umwana ndamufite naho twagiye kuba umwana ari mu cyaro none amusize naho twagiye tuba maze harimo abatuzi nubwo twakodeshaga hirya nyine yo kwa masaha ibyo kwa padiri niho twagiye kuba none se ubwo wenda n'urugero nk'ubu uyu munsi nyuma y'uko ubonye biriya byose wigeze ubasha kumuhamagara iyo umuhamagaye ndamuhamagara ko ntabwo ajya nyitaba ntabwo ajya kwitaba wigeze ugerageza kumuhamagaza se n'indi telefone byibuze iyo yumvise ari ijwi ryanjye aramukupa aragukupa none se wenda uwo mwana wawe ujya wifuza kuba wazamwereka papa we aya gusa nyine kubera ko na turiya tuvidewo ducicikana hari ushobora kumubwiraho amakuru amateka yabaye agasanga yagiye nawe atunze za fone zinini arabibonye tuza fone zinini ko n'ubaze ntabwo ari zinini ni telefone nini ngo utayifite nyine n'undi iyi ngiyi none se ubuherereye mu cyaro ni butare cyangwa noheli wasanga yaratekereje yuko ushobora kuko wenda gukuye mu kabari ko hari ahandi hantu runaka wabiyonda warayikoye ukaba umubeshye kandi twarabanye mwarabanye ariko mwaba mbona abantu ukabana muca n'inyuma
Inkomoko ya Noheli yigeze akubwira aho ariho ahakomoka. Ntabwo yigeze ahambwira, nyine namubazaga akambwira ngo azambwira mu bindi ntegereza. Ntabwo uba abashaka kukwereka nyine mu rugo, kubera ko nyine nabonaga ajya mu bintu byinshi atereda abakobwa atibuke. Ntabwo rero umuntu umeze gutyo ntabwo abashaka kukwereka iwawe. None se umwaka wose mwabanye anywa inzoga, kandi nanone akagaruka akavuga ati ngewe ndi umuvugabutumwa. Ntabwo wenda byaguteraga ikibazo nko mu nzu iyo wagendaga mu bandi bantu wenda uvuga uti ni umugore wa Noheli? Ntabwo cyabura, nyine ariko nyine urihangana. Nanjye ubwanjye nubwo wenda nabashaga kujya mu madini asengeramo cyangwa abahari gusengera, nyine narihanganaga nkabwira Imana ati Imana nimba ari ikigeragezo wampaye nyine naracyakirirwa nakumva. Ubwo nyine nimba ari wowe koko uri Imana uvuga ngo uzamuhindura. None arimo aranahinduka ariko. Hari umuntu twakoranye ikiganiro arambwira, ndumva ari baba yarambwiye ati uri yananiwe kwitunga azatunga urugo rw'abana bane rurimo n'umugore w'abana bane. None urumva nawe hikubise wundi. Ndumva na waba umuhote umwana. Uramuzana. None se ntabwo bufite bw'uko umwana wawe ahubwo byanze bikunze yazakorana igisebo cya se. Igisebo kirahari n'ukuntu mba mbona nyine. Abyinana n'abakobwa afite amacupa, umuntu w'umugabo wabyaye aryama hasi abakobwa bakamubyaye hejuru bya bindi mbona nabonaga
nyine kirahari kuko mwana nini azakura bibona nyine azabona ko atari byiza ntabwo nyine ari byiza nyine nanjye umubyeyi ndibona ntahe se ko ngo numeze neza ubundi urirwa wisubiza kwa Noeli kubera cyangwa no mu byo ufite n'usanzwe no kwa Noeli warubyibushye ntabwo nari byoshye kwa Noeli n'igitenge ntabwo ntabwo cyagufataga none ubu ngubu dore n'ipantaro isigaye gufata nk'inyoni gurumba udashaka kongera kwisubiza mu bibazo nta kibazo ariko byibuze abashe kurera umwana ntacyo baba bamushaka none ngo umwanuke ariko abashe kwita ku inshingano z'umwana nanjye aho nagejeje nahangana cyangwa nawe bagushutse ngo ibintu arimo arakora ngo muri YouTube ngo byamuhaye amafaranga ngo mugiye kuyasangira ntabwo mbizi nimba kuri YouTube haba amafaranga ngewe hari abantu nakomeje kumva bavuga ngo ubu ngubu yarimo kwinjiza ngo arimo kwinjiza nawe wasanga ari umuntu wagufite aravuga ati barayafite ubundi se afite katayamaye ese wa mugani we nk'umugore mwabanaga nk'umuntu w'umugore wabanaga n'umugabo mu nzu byibuze noheli wajya kubona hari nk'amafaranga acyura afatika menshi kabisa akakubwira intandaro yayo yatahaga yayamaze nibyo kanasanga ngo n'ibyo ko ariko ntabwo yigeze gukubita nyine ya ntabwo yigeze rwanda ntabwo yigeze rwanda ariko waragoyemo cyane ikibazo gikomeye none se zira ndirimbo yiri guhanga ko mura nta kintu zamwinjirizaga mu bantu zitamwinjiza kandi yajyaga mu kabari akaba n'abakobwa zaramwinjirizaga ariko ntabwo yitaga ku rugo rw'iwe yarijyanaga hanze ubu waje wazanye umwana cyangwa wamusize mu cyaro ujya gusubira ujya kumuzana namuzanye kwa mukuru wanjye nuko nanze kumuzana hano waba umusize kwa mukuru wawe ntayo hadahari Noeli si ubwo ntabwo yaba arakuyaganye azi yuko byibura wazanye umwana atari uwe oya kandi twarabanye nka sana turi kumwe ntabwo yanyihakanira kandi banasa baranasa inzobe ngende n'igikara naho muri ino barasa gutya isura nyine barasa ndumva ari ikibazo gikomeye harya watubwiye ko witwa Francine umwana w'ibutare sha niwe wateye indi butare muvandi oya ibyo si na ngombwa icya mbere amenye ko Francine amufitiye uwo mwana niba atari n'uwe biranashoboka ko yaba atari n'uwo mugani si byo ashumusha no kujya kuba mwana akumisha DNA test oya ariko njye ushobora kunyandika ku gipande ikarita ariko se nimba twarabanye nka sana turi kumwe nka byara turi kumwe nkatanga ubuzima bwana niwe mpfuge ko atari uwe kandi ari uwe ko nta wundi ngiye nigeze ngenda kumuca inyuma ko ariwe twabanaga mu nzu we ko ariwe wagendaga ariko rero Noeli ngo yigeze no kubaho mu buzima bubi ngo yigeze kuba umukarani ngo yigeze kubyina mu makarabu yigeze kugera gute ubwo buzima bwose yabukoze mutabana oya ubyo byo ntangiye kumubeshyera aho ntabwo mbizi ntabwo byo bizi byo nzi n'ibyo nzi tubana gutya none nk'ubu nk'umubyeyi wawe naramuka akubonye kandi ari gukurerera abana umwana wawe umwana wanjye afite agatushi ntabwo ari buri muntu ngerekana wa mukobwa duturanye nta mwe umuntu ageze agatushi yawe ushaka ni ukuri yewe uri gusa njye cyo ntekereza ni kimwe si byo ni uko aho kugira ngo umuzanire umwana umumusigire si byo genda uri umwana wamurekera kwa nyirako oya njye inama nakugiraga kuko byanze bikunze umuntu utaragufashije bwa mbere n'undi ntiyagufasha kumera ntacyo ariko nyine nubwo wenda ntabwo ari njyewe ntacyo ariko uriya mubyeyi nawe aze kubona ko atamukwiye abone ko nawe nta kintu yamumarira uyu uriya mama n'ubundi birashoboka yuko uriya mama nabonye n'inzobe atukura ni mwiza ni na mwiza cyane uriya mama ntabwo ari umuntu ukwiriye agiye mu cyaro cy'iwacu uzi ko wayabona umuzungu ni n'umuzungu ariko nta ntekere nari na Kigali kuko ikintu gihari ntabwo gusa nawe njye kintu njya muri ibi bintu byose muri ibi nabonye abyina n'akavuga wumva njye icyo nakubwira ni uko Noeli ibyo mwese murimo muvuga ngo Noeli ntabwo ngo akwiriye uriya mama nta muntu ukwiriye undi hano ku isi nge niko mbizi ngende mu bantu ubundi bamuvugira Noeli ariko nubwo nyine nta muri isi nyine gutyo ariko nyine hari kuki se umuntu yavuze ngo aramuka atareshya naramuka kuki uwo yabivuze ni uko yabonaga amuka atareshya
Muse bafata ngiye umuhinzi. Ngo menyere gutabira ikijumba. Kafata n'umwana wa bavuga mu gikoma cy'avoka babandi bafite za fone zinini. Nanjye mfite. Shafa no kwihangana rero no kwihangana. Gusa wenda nzi naramugabonye inkuru wamuha nimero. Wamuha nimero cyangwa usugatanga nimero wenda n'abandi bantu bashaka kuba bafasha uwo mwana. Twabagakiye nanjye kubaza amakuru y'iwe ariko mfite. Wenda wasanga ndabaza n'abashuti twatuzi. Nari suko watujyana ahantu mwabaga tukabasha kubona abantu baduhamagara cyangwa ibyo bintu. Sihari sihari akavuga. Shafa. Barabara niko mwabaga. Baratuzi. Naho najyaga kwipimishiriza se ntabwo batega babona umunsi wa mbere sitwajyanye kwa kundi umugabo n'umugore we cyane. Yamaye mwanajyanye no kwa muganga. Ese wa muganga ujya kubyara mwarajyanye? Ntabwo twajyanye ariko kwipimisha twarajyanye ariko yarangiye. Ese n'uyu ni we wise umwana izina? Cyane ubwo areba ikibazo kinakomeye cyane. Rero Fanny ngewe uko mbitekereza inama njye nakugira ubuta n'ubusanzwe njye ndumva nawe wenda mwabanza mugahura mukagarira mbere yuko mushyira umwana byaba ari ibikunda bigakunda. Ndahura nawe na telefone imuhamagara ntanyita. Ndakoresha telefone nakoresha mukuru wanjye yakumva ngaro yakumvira kuko ijwi abantu ishobora kuba yararimeze pe ijwi ryanjye arabizi pe agahita nkuko ubu se nakora iki nabuze aho mushakira nimba ari no kumbona turabonana. Ndamuhaye Fanny mubwire ijambo rimwe. Turimo dusoza ikiganiro. Ijambo rimwe nuko nyine yaratangiye inshingano ze nyine zaranze. Njye ndumva wamubwira uti no ibi n'ibi n'ibi. Ikintu namubwira nave mu byare. Arebe nimba ari njye yashatse cyangwa nimba ari njye yateye inda njyenyine. Agenda yite ku nshingano z'abana be nimba ari ugusenga asenge akizwe amara amaze ajyemo neza. Kuko nimba uko mba mubona afite amavuta niko nabyita aramutse abigiyemo neza Imana yawe yamuha izindi nshingano cyangwa izindi mbaraga ariko yabashije kwita ku nshingano ariko biriya akora natwe tumuvuzaho induru ngo umwana ngikiki. Ese wa mugani tutaragaho ngaho uramutse usanze hari abandi bakobwa yateye inda byanjye ntabwo ibyo njyana ubura kubera ko yajyaga mbije ko agiye gusenga akarara maze usanga numva ahumura inzoga nabwo ibyo byanungura. Ngo watanga nimero ya telefone niba nabagoye wenda ku buryo cyagize n'uwajya uwagukenera wenda ku buryo cyayibona. Cyereka nimba wenda ari uw'umuhamagara mbwira aho nohera. Nta kibazo wayitanga wenda harimo wakurangira nahawe. Wasanga n'arandi bade wo guhamagara kwatoba umuntu. Ntuze nyirinzu. Oya wama yaguhamagara nyine. Wayitanga nimero niyo witegoye. Nta kibazo. Karindwi umunani. 3451 mwakongera mukayisubiramo nana wawe 3451 nemba zose sembeze kuko umutwanze nakore hano ayiwe wibere kwa nohe yo pore nukuri bibo kandi n'uwo mwana wawe uze kumusubuza sibyo uzanamwibutse ko papa wahari uzanamwereke n'ibyo yagiye akora byose kera naramukakuye bose babita ngo ni papa ni papa ubwo umugomba agomba kumubona sarakoze.